hari abantu bihamagaye, hari abantu bahamagawe, hari n'abahamagaye na bene wabo cyangwa n'abantu. Hari ururimi rwanyu mukoresha, abatipe, abajyama, nk'ibyo ngewe numva mubivuga, ariko sinabwira ngo ibi ngo bisobanuye bijya. Ariko utwo tuntu dushya na kera twahozeho. Hari nk'imyenda mugenda mwambara, ariko twarayambaye igihe cyacu. No kwambara pocket. Ibyo byose byari biriho kuva mbere, nta gishya kiriho. Ubu hageze ibintu byo kwambara inkweto nta masogisi, nabyo byabayeho. Nta gishya murimo kuzana. Bakegera abapastori, harimo abapastori bazima twese, harimo n'abanyamafuti. Sinatinya kubivuga nanjye ndiwe. Nani umusore mwiza ngira ngo urandura. Kandi afite n'igikunde. N'abantu banze nakora amafaranga n'umwana muto, nari nyine afite. Umugore n'inzobe. Nubwo akoze ariko n'inzobe. Njye nakuze nk'umugani, Nzorongora umugore w'inzobe. Urambagiza umukobwa arambagiza nyina. Tubahaye ikaze mwese mukurikiranye NFTV Rwanda, ni channel nziza igenda ibagezaho ibiganiro bitandukanye. Do subscribe, ndavuze nti mukore subscribe kugira ngo mugende mubona ibiganiro byinshi tugenda dukora, ibiganiro navuga by'ubwenge, ibiganiro byubaka, ibiganiro bifite icyo bimariye societe nyarwanda. Wowe uri hanze y'igihugu, diaspora, wowe uri mu Rwanda, turagushimye cyane. Hari abagenda batwereka ko babana natwe, turabashimiye cyane. Mukore subscribe. Umutumirwa turi kumwe uyu munsi naye babwiye ko turi kumwe na Pastor Canessius. Reka tangiye bibwira. Tubaye ikaze. Nkuko basobanuriye, ndi umukozi w'Imana wa Pastor Canessius Karagire, nyobora umuryango witwa Living Water Temple mu Rwanda. Ndi umugabo wubatse n'abahungu 3 b'abasore muri makeya. Kandi maze igihe kinini mu murimo w'Imana mu myaka 40. Urugendo rurerure, ntabwo biba byoroshye. Aho niho nabangarukiye. Tugarutse mu buzima bwawe bwite, wavukiye he? Se aho wavukiye niho gituye? Oya, ntabwo ariho ngituye. Ngewe iwacu bampunganye ndi mutoya muri za 59. Bahunze 6 nari murebye, ariko nari umwana mutoya. Nkiri buto cyane, nari nk'umwana baterura. Ariko hanyuma nkura mu gihugu cya Uganda. Imyaka yanjye yose y'ubuzima bwanjye niho ngiye amashuri, niho hanyuma ngaruka 94. Hanyuma nkomeza umurimo w'Imana, ariko muri Uganda nakora umurimo w'Imana, nkomereza aho ngaho no mu Rwanda. Uretse umurimo w'Imana hari akandi kazi waba warigeze gukora? Ntarakora umurimo w'Imana, nabaye umucuruzi cyane. Nzi ibintu by'ubucuruzi nanabisobanukiwe. Nacuruje ibintu bitandukanye kandi nakoraga neza. Duhere no kuri icyo, kugira ngo umuntu abe successful mu bucuruzi bwe, ni iki cyambere yitaho? Cyambere ni ukugira umwanya wabyo, kandi ntugire ubute, ukagira umwete mu byo ukora. Watubwiye ko uri umukozi w'Imana, utubwira naho uyobora. Ese kuba umukozi w'Imana ubundi ni umuhamagaro w'Imana cyangwa se n'umuntu wese ashobora kubijyamo akabikora? Burya biterwa n'uwo ari we. Hari abantu bahamagawe, hari abihamagaye, hari n'abahamagaye na bagenzi babo. Niko nabisobanura mu buryo butatu. Hari abantu bihamagaye, hari abantu bahamagawe, hari n'abahamagaye na bene wabo cyangwa n'abantu. Uragenda udusobanura uwihamagaye, twamumenyera kuki? Wahamagawe n'Imana twamumenyera kuki? Wahamagawe na mwene wabo nk'uko bitubwiye twamumenyera kuki? Muri make, iyo ugiye kubisobanura, umuntu wese yagira ngo urimo kumupfobya, ariko ubamenyera ku mbuto zabo n'imyitwarire yabo n'ubuhamya bwabo. Kuko hari indangagaciro z'Imana bafite, n'umuco w'Imana no gutinya Imana, no kuba kandi akagira n'umuco karemano. Turi buganire na byinshi na Pastor Canessius, byinshi bijyanye n'umuco nyarwanda no ku buzima bwe bwite nk'umuntu ushesha akanguhe. Hari impamvu ashesha akanguhe ko hari benshi babyirukanye batakiriho. Turagana none ku kijyanye no gukizwa. Ubundi se Pastor, gukizwa ni iki? Gukizwa ni bigari. Gukizwa ni ukumenya ko wakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza, ugakizwa, ariko wabwiwe ubutumwa bwiza, ukamenya n'umunsi wakirijweho.
nk'uko ushobora kumenya umunsi wawe w'amavuko, ukamenya itariki, ukamenya ukwezi, ukamenya n'umwaka, by the way. Byose birya birakenewe. Noneho iyo ubizi ko wakijijwe, uhora usengasiye ako gakiza kugira ngo utagatesha agaciro. Kandi iyo ufite agakiza, abantu baba bakurora. Burya abantu baza abantu. Ubu nurako turi mu isanga, abantu baratuzi, bashaka kuvuga ngo kanaka arakijwe cyangwa ntakijijwe. Rero ntabwo ni nk'umwambaro. Ukizwa n'umwambaro wambara. Tiketi cyangwa se kizatugeza mu ijuru ni iki? Nuko watuye Yesu nk'umukiza wawe, kuko Yesu niwe nzira, niwe kuri, niwe bugingo. Ntawe ujya kwa data atagezeyo, kandi data wa twese ari mu ijuru. Ngo nukureka ibyaha pasi. Ibyaha nabyo urabireka, ariko ikintu cya mbere ugomba kureka ni ukureka kamere. Dukizwa kamere. Kamere muntu ni mbi. Kamere muntu ituma ugira ubwibone, wirata, wiyemera, wishyira hejuru. Uzanababona cyane. Uzabona umuntu akwereka ko we ngira ngo twaza n'Imana ibitabo, we yagezeyo, ariko gukizwa dukizwa buri munsi. Birakomeye kugira ngo twumvishe ko ibyo scientifique bavuze atari ukuri, ariko nanone kubwo kwizera Kristo dushobora kwemera ko ari ukuri. Ndagira ngo tubwire, hari abavuga ngo abirabura ni ibivume, abandi bakavuga ko ahubwo abantu nyaba ari abirabura, kuko hari n'abavuga ko Yesu Kristo yari umwirabura. We nk'umuntu usheshe akanguhe uri mu bintu by'agakiza, tugize umugisha wo kukubona, ibyo bintu urabiduhaho ubuhe busobanuro? Hari ubwoko Kristo yavutsemo, hari ukuntu basaga. Urumva nyine sinamubonye Kristo physically, ariko namubonye mu buryo bw'umwuka. Ndamufite, kuko umwizeye wese akemera ko ari umwana w'Imana arakizwa. Ariko sayansi hari ibyo ivuga nyine bikaba byo, ariko nuko biremera ibindi byabo, kuko nabo ubwabo iyo bamenya byose baba bazi urupfu icyo ari cyo, cyangwa ntibanagavuye mu mubiri. Nicyo kivuga ko hari ibyo Imana yabahishe. Hari ibyo rero bihimbira kugira ngo bumvishe abantu kandi banezeze abantu kubera ibyo babifuza. Ariko Yesu yavutse yaje ari Imana, ava mu ijuru. Si Imana ishobora byose. Hanyuma Imana ihinduka umuntu, iba mu bantu, ngo yaje mube ntibamumenya, aranabapfira, kandi abamwishe n'abagiriye neza. Yazuye abapfuye, yakije ibirema, yahumuye impumyi, yakoze ibitangaza byinshi. Bamwe bigira ngo na Yohana umubatiza wazutse, wenda tutavuze kuri Yohana, ariko yari Kristo the Messiah, umucunguzi. Rero amaze kuba umuntu, ngo yigize umuntu, aba muri twe, kuko ni Imana ishobora byose. Aho niho yiswe Imana mwana. Hanyuma asubira mu ijuru, agaruka ari umwuka wera, cyangwa ari Roho Mutagatifu, mwakoresha iryo jambo. Noneho ni Imana yari mu ijuru, iraziza mu bantu bayo, ibana n'abantu bayo, irangije isubirayo, irongeye igaruka kugira ngo yigishe abantu ngo nzaboherereza umufasha, azabana namwe, azaba muri mwe. Noneho niyo mpamvu rero muri aka kanya turiho kubw'umwuka wera, ntabwo turiho ku bwacu, ariko turi mu ishusho y'Imana. Kuko niyo cyagiye Imana ngo mbaremye mu ishusho yanjye, muse nanjye. Ni ukuvuga ko abavuga ko abirabura ari ibivume atari byo, ni ikinyoma. ngo hari umukobwa wa Abrahamu wamusetse akamuvuma ibintu. Ibyo ni inkuru ndende, tubigiyemo ni byinshi. Hari ukuntu abantu bagiye bavuka n'ukuntu bagiye babaho, uranyumva neza, ariko tubigiyemo bya birebire. Ariko ntabwo iyo umwana mu Banyarwanda agomye baramuvumaga. Kuvumwa si igitangaza, ariko nisoranye ngo havumwe umwirabura, ashobora kuba yaravumwe n'umuzungu. Abazungu ibyo bakora uyu munsi birimo kubagaruka nabo. Ntiwamenya none se tuvuge ko bariya bagira winter,
bakagira tsunami tuvuge ko bavumwe, twe ntitubaho neza, hari tsunami tuzi naho rero, none se twe nabo tugiye kwitegera twasanga haravumwe wowe. Reka tugaruke noneho ku bijyanye n'ubuzima bwawe bwite. Uratubwira ese kugira ngo umuntu abashe kubana n'abandi amahoro yifashisha iki cyangwa se yabigenza ati? Kugira ngo ubane n'abandi amahoro ni uko wemera bagenzi bawe, kwemera ko nabo ari abantu, noneho mukabana. Aho iyo mubanye n'abagenzi bawe mubana amahoro kandi ugira inshuti nyinshi. Ariko hari abantu baba bafite amadefo menshi, amadefete atuma kubana nawe bigoranye. Biterwa n'aho yakuriye, biterwa n'umuco yabayemo. Hari umuryango ukura wiyemera, noneho ibyo mukora umwana babarora burya muri mato. Iyo ukiri muto umwana amenya ibiri iwabo. Iyo so yemera nawe uriyemera, iyo nyoko yemera nawe uriyemera, iyo noneho ikagenda ikaba family. Uzamva n'abantu bavuga ngo uriya muryango uriyemera. Ntabwo ari ibintu by'umuntu. Rero nubona umuntu yiyemera kimenya ko yabivanye mu muryango we, ariko ushobora none kubihindura ubyemeye. For example, iyo ukijijwe, Kristo yaciye bugufi cyane, ugomba kwigana Kristo. Kristo yari Imana ariko yabanye n'abantu, yicisha bugufi. Rero kuba umukristo no kwicisha bugufi niko kagakiza wambazaga. Iyo umuntu adashobora kwicisha bugufi ntashobora kugira umutima wa Kristo. Kujyana no tuse nk'aba irangizaga pariti ka mbere, ndagira ngo tubwire umuntu akoze icyaha runaka kugira ngo akibabarirwe, yizere ko yakibabariwe, bigenda gute? Kwizera ko wabariwe icyaha, watuza akanwa kawe ukeza umutima wawe ugakizwa. Rero iyo udahagaze ku ijambo ryawe, uranyumva neza, ntabwo uvamo umuntu, ntabwo uri umugabo. Burya umugabo nuhagarara ku ijambo. Nubwo burya umuntu yakora amakosa ariko ahagaze ku ijambo buryo umuntu afite agaciro. None urahuza n'abavuga ko atari byiza kugenda kwa penetesiya kuri padiri, kugenda kuri pastor ati nakoze iki, urahuza n'abavuga ko atari byo gusaba imbabazi? Oya, nta muntu kereka ari we nakoreye icyaha habwa ngo mbabarira, aho ndabyemera. Wakoze icyaha wabigenza gutya kugira ngo wumve kubabarira. Iyo wakoze icyaha wihanira wagikoreye. Hari icyaha cyo mwibanga, hari n'icyaha cyo kumugaragaro. Icyo cyo mwibanga rero wowe nanone ukihanira mwibanga kandi ukamenya uwo wakoshereje. Iyo wakoreye icyaha mwibanga iteka uyihanira Imana kuko niyo uwo wakoshereje, uti mbabarira Mana sinzongera, kandi ukabireka. Suko nangerega nari mwiza ubyongeye ubugomye irakubabarira, igira imbabazi, igira n'impuhwe. Ariko iyo ukomeje icyaha kiragukurikira, icyaha kigira akarande. Ni umuvumo icyaha. Reka tugaruke noneho mu muco wacu. Muco wacu tumaze iminsi tubona ibintu bitari byiza, abantu bakabura ibyiringiro, bakimanika bakiyahura, tukabona ingo zisenyuka, urukundo rusa nkaho rwagiye rugabanuka. Nk'abantu bakuru, bamwe muri bakuru dufite kandi b'inararibonye mu Rwanda, hakorwa iki kugira ngo urukundo rugaruke mu bantu? Ikintu cya mbere kugira ngo urukundo rugaruke mu bantu, ngarutse inyuma ndeba umwana muto, hari ukuntu twe twarizwe, baraducyahaga, baraduhanaga, kandi tugakura dutinya igihano. Noneho bakajya n'ukuntu baturinda bakabwira ati iki ni kibi, ukamenya ngo ni kibi. Wakwanga bakagucishaho akanyafu, bagucishaho akanyafu uba ukiri muto ugatinya ko bari gucishaho akanyafu. Noneho ukugenda ukura nyine uzi ikibi n'ikiza. Niyo mpamvu rero uyu munsi buriya kwiyahura ni ukubura umuntu uguhumuriza. For example, nk'igihugu cyacu cyagihuye n'amarorerwa menshi, abana benshi ntabwo bagize uburere, ntabwo abana benshi bahuye bagize ababyeyi. Abavuga ko ari karande ariko kwiyahura, oya, kwiyahura si karande, ni ukubura uguhumuriza. yari yahuye ngo nase
oya biriya nabyo bibaho kuvugisha ukuri, ariko nanone ni kwa gushaka kwikemurira ikibazo. Ariko buriya dukeneye abajyanama. Ubu nureba uko ungana uko uri muto, hari ibyo uzi by'iki gihe njye ntazi. Hari ururimi rwanyu mukoresha, abatipe, abajyama, nk'ibyo ngewe numva mubivuga, ariko sinabwira ngo ibi ngo bisobanuye irya. Kereka nkwicaye nkakubaza, hari ubwo mbaza abana bakanseka bakagenda, uranyumva neza. Ariko nanjye mfite ibyo nkurusha, ibyo utazi. Ibyo rero ni ururimi byose byabaye mu myaka ugezemo. Hari umuco w'imyaka, kandi ntiwabuze umuntu kugira iyo mico, uranyumva neza. Ariko aho ugera ukamubwira ati ibyo by'abajya muzana aha nibyo byo batipe, ibyo ni ibiki? Mwana wa tekera ngayo magambo si amagambo. Uzagenda ubwira umuntu w'umusaza ngo uwo mutipe, ubuse wanyita umutipe ngewe? Ariko uwo mungana mwita umutipe akamenya icyo umubwiye. Ariko nyise umutipe nawe kumva kunutse. Rero icyo nshaka kwereka ni uguhugura. Iyo umuntu agize impugura avamo umuntu. Hakorwa iki noneho kugira ngo abantu batabonye ababyeyi babarera ngo bakurane umuco, bamwe se babyibagiye cyangwa se barezwe n'ababyeyi nabo batabonye uwo muco, kugira ngo none iki gihugu kigaruke mu muco? Simvuze ko utarimo, ariko tubona ko ugenda ukendera kugira ngo iki gihugu kigaruke mu muco. Hakorwa iki? Ikintu cya mbere nashobora kukubwira kuri icyo, uvuze ikintu cy'umuco, ariko ntiwakwigisha abantu umuco udafite umuco, ntiwaha abantu uburere udafite uburere. Muri iki gihe abantu barasiganwa n'isi, barashaka kugenda na innovation, icyo bita innovation, gukora udushya. Ariko utwo tuntu dushya na kera twahozeho. Hari nk'imyenda mugenda mwambara, ariko twarayambaye igihe cyacu. Hari inkweto nigeze kumbona hambere mwambaraga ndende, no kwambara pocket. Ibyo byose byari biriho kuva mbere, nta gishya kiriho. No ukambara mu mutima, nabyo nta gishya kirimo. Ubu hagezeho ibintu byo kwambara inkweto nta masogisi, nabyo byabayeho. Nta gishya murimo kuzana. Natwe igihe cyacu bimwe twarabikoze, ariko hari ibyo mukora tukabona ari byo, kuko ari imyaka. Ntabuze umuntu gukora imyaka ye no kugendana n'imyaka, ariko n'ibintu ugenda ubatesha buhoro. Ukamubwira ati ibyo byihorere, natwe ukamwereka ko ubizi. Iyo yumvise ko ubizi araseka, akumva ko nta gishya azanye. None iyo yumvise ko atari igishya, atari innovation, atari agashya, arabireka. Uranyumva neza, kandi ukabimutesha neza, kandi akabireka utamutwaje igitugu. Ikindi rero, hari ikindi warumbajije. Umuco, hari ababyeyi batazi umuco, nyine batahaye abana umuco, hakaba n'abandi babuze ababyeyi babaha umuco. Biragenda gute kugira ngo bibagaruke? Aho rero reka ikintu nshaka kukubwira, hari ikintu mvuga ko leta ishaka gukora. Hari ikintu leta ishaka gukora kandi kikaba cyiza. Umuntu w'imbere ntabwo leta imugeraho. Hari umuntu utagaragara, wa muntu awaze nk'ubwiye w'imbere, kamere y'umuntu, aho twatangiriye ngo ntusubiye, kuko ni ikibazo mbajije. Kamere ntikurwa na reka. Abayobozi bakoresha reka, utareka ugahanwa, bakakubita amapingu. Rero twebwe turwana na wa muntu w'imbere utagaragara, ari ubwo ubugingo ntibugaragara, n'umwuka ntagaragara, na karande, na ya mico yaye. Kera haba mbese kamvuge wenda nk'abanyagatulika bagira ikintu bita umuryango remezo, ni ukurema umuntu mushya, bakakuvanamo bya bintu byo bagutoje iwanyu, uko mwitwaraga, kamere y'iwanyu n'umuco w'iwanyu, bakabikuvanamo. Hari ibitafite akamaro muri sosiyete, hari ibifite akamaro n'ibidafite akamaro. Hari byinshi jya wiga imico myiza ibikumitiye akamaro, ibitagufite akamaro bireke. Aho rero bakwigisha kuvangura. Reka ngwe nk'urugero, ifi ntiryoha, ariko imbere igira iki? Igira amahwa. Bagomba kwigisha ukuntu urya ifi ugacira amahwa,
ni na wa muco rero ukigisha umuntu ukuntu ari bufate umuco mwiza ariko akareka umuco mubi. hari ahantu umuco uhuriye n'iby'iyobokamana. N'iyobokamana birahura, kuko ujya kujya mu iyobokamana uvuye mu muco. Iyo ufite umuco mwiza uyu umuntu w'iyobokamana mwiza. Iyo ufite itorero, iyo ufite iyobokamana ribi cyangwa idini ribi cyangwa itorero ribi, uba umukristo mubi. Iyo ufite itorero ryiza uba umukristo mwiza. Ubwo ni ukuvuga ko abatarabonye umuco bakegera abapasita cyangwa bakegera abashinzwe umuco kugira ngo bagarukemo neza. Hari indangagaciro bakwiye kumenya ko zikwiye kubaho, bakegera abapasitori. Harimo abapasitori bazima twese, harimo n'abanyamafuti, sinatinya kubivuga nanjye ndiwe. Hari abantu b'abapasitori bafite indangagaciro, hari n'abandi bapasitori barimo kuvanga ibintu bakagira ngo abapasitori bose niko bameze. Oya, nibegera abafite indangagaciro, turaniyizi cyangwa bariyizi. Cyangwa ushaka kuba mvuga, urabizi iyo ufite indangagaciro hari ibyo uvuga abantu ntibibanezeze. Tubabonye twebwe turanabazi, nta nubwo leta yabasha dushakira twabishakira. Noneho tugashyiraho tukabigisha umuco wa kinyarwanda n'abanyarwanda, tukabigisha n'umuco w'Imana no kubana n'abantu b'Imana, kandi bakabana n'abantu. Hari abantu b'Imana n'abana b'Imana, ariko kuba umwana w'Imana no kuwizeye Imana ukagenda mu nzira z'Imana, ariko ntibikubuje kuba umuntu w'Imana, kuko na Imana yarakuremye. So noneho niba warabaye rero umwana w'Imana, uri n'umuntu w'Imana, sengasira abantu b'Imana. Umuntu nyamuntu ni iki kuri wowe? Umuntu nyamuntu ufite indangagaciro z'abantu. Umuntu nyamuntu umuntu ukunda abagenzi be akumva ko babifuriza ibyiza. Umuntu nyamuntu n'umuntu uhuza abantu, n'umuhuza. Ni byiza cyane. Twagize umugisha wo kuba turi kumwe na Pastor Muzehe Canessius. Ni henshi uzagenda ubona iyo video, kora subscribe kandi usangize n'abandi benshi abo mu mahanga, cyane cyane n'aba hano mu gihugu cy'u Rwanda, kugira ngo bagende bunguka ubumenyi bwinshi mu bijyanye n'iyobokamana no kubaho. Turagaruka mu iyobokamana. Utubwire neza, ese kugira ngo umuntu ave mu byaha yari arimo akizwe, niyihe ntambwe akwiye gutera? Ntangiye gusoreka ninjiye mu mujyi wa Kampala, nari muri Uganda. Hanyuma nza kuvamo, nari mvuye ahantu mu nkamba aho twabaga mu settlement camp, ahantu bitaga Bonyoro cyangwa benshi bashobora kuba barananze. Ni umuntu benshi basobanukiwe, abantu b'aba Uganda baranze. Ariko nca Kampala njya kubaginja. Hanyuma rero nza kwakira n'agakiza. Ariko maze gukizwa, hari umuco nari mfite uva kwa papa na mama wo kwirinda. Sinabaye mayibobo, kandi ngerageza mu gihe mfite imyaka 15. Kuba abana bamayibobo bamugana. Kandi icyo gihe nta mwana w'icyo gihe wabonaga afite iyo myaka, wabaga mu mujyi. Iyo wazaga mu mujyi ufite iyo myaka, bakubwiraga babonaga kuri bandi, uri gisambo, wakoze ishyano, wanazaga wambaye neza, ugasanga mbese ni nk'ishyano. Mbese bakabona ko bakakubona nk'umujura cyangwa nk'umuntu w'indaya cyangwa biriya bintu yabikuye kuri ya myaka kucyasa kuriya. Ariko nza gukizwa rero ngejeje mu myaka 19 niho nakirijwe. Maze gukizwa rero nyizwa mu gihe ngeze mu busore buryoshye. Nyizwa kandi numva shyushye, ariko nashyushye mu mubiri kandi shyushye no mu mwuka. Nshaka iby'umubiri, nshaka n'iby'umwuka. Ariko kuko nagize abapasitori beza, ariko nagize abankurikirana beza, bituma nirinda nanone. Bangisha umuco w'Imana no gutinya icyaha no guhemuka, ngira indangagaciro z'ubumana. Nani umusore mwiza nyirangurandura, kandi afite n'igikundiro n'abantu banze. Nakoreye amafaranga n'umwana muto nari nyine afite, ariko kubera ko nari mfite Yesu nkanga gukora icyaha, bituma abakobwa benshi bankundaga bibazana kuri Kristo.
bituma abasore benshi baba bantegaga iminsi bakabona umwaka urangiye n'indi bigatuma baza bakizwa. Hari n'abankurikiranye n'uyu munsi bagiye bakizwa, bamwe bari n'abasirikare abandi n'abapolisi bagiye bakizwa, ariko iyo duhe barangwa ati ubitinzemo ni mbirimo tu. Uranyumva neza? Ntabwo nenda no kubivamo. Uburi umusaza jya ukora siporo cyane, ndi umusiporutifu mwiza cyane, uretse ko ntagishobora kwiruka cyane kuko ni si byiza, kuko narabyo narabyigishijwe. Nkora walk cyane nk'amasaha 2, nkagera mu rugo nkakoramo za jogging, nka jogginga nkakora za pompe, nkakora nka pompe, niba ndacyashobora gukora nka pompage 10, nkakora za abdomino, ibyo ndacyabishoboye. Nkagenda nirambura mu buryo za exercise, nkumva ndaruhutse, namara kuka nkakaraba. Uvuze ku cyo gushaka, ese ni gute umuntu yagira umuryango muzima? Kugira umuryango muzima nanone bituruka kuri wowe n'uwo mwashakanye. Iyo ushatse neza ugira umuryango mwiza, iyo ushatse nawe ugira umuryango mubi. Kugira ushake neza ni nk'ibihe bintu nka 3 byagufasha kugira ngo ushake neza? Nizana agaciro ziri muri wa mukobwa, nazana agaciro ziri muri wowe. Wowe ugomba kuba ufite principles zawe. Okay, nukuvuga ngo ndashaka iki? Reka nkube nk'urugero, ushaka ubukunda kwiga ntukomeze ngo yige, ariko uzi icyo ushaka, turagendana. Iyo uri umunyeshuri utazi icyo ushaka, ni nko kubura umusore utazi icyo ushaka. Uranyumva neza? Ukura wumva uti ngiye nkunda umugore wanjye n'inzobe, nubwo akuze ariko n'inzobe. Njye nakuze nk'umugani ngo nzarongora umugore w'inzobe. Uranyumva neza? Ariko umeze atya, ufite indangagaciro zimeze zitya. Uranyumva neza? Ariko ari umukobwa we ushaka kumubwira we atarigeze atekereza ko azashaka umugabo utyo, akagukunda kuko areba ikirere cyawe nuko uteye, ariko atabitekerejeho. Ariko n'abakobwa yenda babitekereza. Iyo watekereje ushaka uramukunda, iyo ufite icyo washatse uragera. Ariko iyo yapfuye kukugira hari ubwo agutenguha. Noneho turabona amadivorce ya buri kanya, gutandukana, kwicana kw'abantu babana. Biriya bintu biraterwa n'iki? Ese byakira gute? Biriya bintu biraterwa no gukunda ibintu. Gukunda ibintu ntibakunda abo bashakanye. Abantu bakunda ibintu ntibakunda abantu. Ikindi cya kabiri, nta kera umugeni yagiraga umuranga. Sinzi n'icyo Kinyarwanda ukizi. Umukobwa baramurangaga, ariko ubu turirangira. Ugashaka umukobwa wo kwa kanaka kukuza imico yabo, nawe agagushaka azi uri iwanyu. Noneho ubundi hari umugani bavuga ngo urambagiza umukobwa arambagiza nyina. Imico y'umukobwa ushaka nyina ni umutegura, n'umugabo ategurwa na se burya. So muri makeya wenda kamenga cyangwa, ariko icyo nshaka kugira ngo pinpointing, nshaka kugira ngo nsobanure neza niki. Gushaka neza bituruka muri wowe ushaka, kuko ufite icyo ushaka ugomba kuba ukizi. Turagaruka noneho, niki cyakorwa kugira ngo tubone za divorce zigabanuke cyangwa se ziveho, abantu bane neza basazane nk'uko biba bimeze kuri mwebwe? Hakorwa iki? Ubundi divorce nta nubwo zikwiye kubaho. N'Imana yanga divorce. Kera ba data bakoraga amakosa kuri ba mama. Ba mama bakahukana, ariko bakajya kubacyura. Ariko muri gihe nta ucyura, ahubwo barabadivorce. Gucyura ni umuco mwiza. Nta mugabo wacyura umugore, nta mugore wacyura umugabo, ariko umugabo ashaka gucyura umugore. Bisobanura ko hari abagore bakubita abagabo muri iki gihe, abagabo bagaceceka. Bisobanura nanone ko nta mugore wajya gucyura umugabo, kandi umugabo ntiyanabyemera. Ikikenewe ni kimwe, ni ukwemera umugabo akaba umutwe w'urugo, nk'uko Kristo ari umutwe w'itorero. Uwo mugabo agasigara ari umutware w'urugo. Reka ngurugero, inzuki zigira umwami, n'umuswazi ugira umwami. Ibintu byose bigira ubiyobora.
natwe twabaye mu nka hari inka bitwa intwazabugabo igenda imbere y'izindi ziyobora uranyumva neza niba inyamaswa zigira abayobozi ku cy'abantu ku cy'urugo rutagira umuyobozi iyo urugo rwabuze umuyobozi haba divorce ariko urugo rufite umuyobozi habaho gucyura umugore akagaruka mu rugo iyo yajyaga gucyura umugore babigira gute washakaga uwagusabiye ukagenda uciye bugufi ntugenda kuvuga amakosa umugore yagukoreye ugenda kuvuga ko wemeye icyaha ko ari wagikoze kugira ngo umugore agaruke mu rugo. Ni byiza. Ikibazo cya nyuma ni ukugira ngo ufite ibitekerezo byiza benshi bakwigiraho. Ese umuntu agushaka yakubonera he? Ese niba hari church muyobora cyangwa musenyi yakubona gute kugira ngo abantu babe bakubona? Kuko ndabizi video izarebwa cyane. Njyewe ubu nakoreye Gaciro narahimutse, ariko ubu ari church nimo kwestablishinga ahantu bita Nyamata gato, ariko ngira ngo nongeye ngaruke mu mujyi buhoro. Ariko ubundi njyewe nabaha telefone yanjye ni ngombwa, kandi nkuze kuboneka no ku nkuru nziza cyane. Kenshi mba mpari mbaje abantu ku nkuru nziza bakumbwira telefone yanjye ni 07 8 8 52 14 93 07 8 8 52 14 93. Nzi ko hari abantu wanze badukurikiye. Dutangiza ubundi plus 250 7 88 5214 93. Ikindi nanone waba ufite imbuga nkoranyambaga ukoresha nka Facebook, ukababwira amazina ukoresha kugira ngo kwandikira na inbox muri mwaganira muhane n'amarande. Mu inbox ngiye nkoresha Canessius@gmail.com, ariko ku Facebook nkoresha Karagire Canessius. Tegiye cyose mba ni kuri Facebook, nkunze no kwandikaho cyane ijambo ry'Imana, ariko vuba ndaza gutegura YouTube nanone, kandi nawe turi kumwe. Urakoze cyane, wakoze kuduha ikiganiro cyiza kirambuye, ikiganiro cy'ubwenge, ikiganiro wowe udukurikiye wungukiramo byinshi bishobora kugufasha mu buzima. Abavuga urukundo rwarakonje, abavuga ati indangagaciro zarabuze, please muri kino kiganiro ushobora kuba ukibonye, komeza ukore subscribe, ukore na sharing, ukore notification kugira ngo mujye mubona ibiganiro tugenda tubaha. Njye ni Gakwaya Jean de Dieu, njye twari turi kumwe n'abazaniye umusaza w'inararibonye Pastor Mzee Canessius. Murakoze, God bless you.